Ngo ni mwe agacupa n'ubundi ngahage ko
Não, é a confeiteadora, gachezemo. Gachezemo, gachezemo. Alô? Uzaya, uzaya, o herazal de Arisha. Nana, ó. Não, não é isso. Ei. Yego. Ariko mwana wa ntuzambeshye rwose ejo nzirwa ku kabari rwose uzasanga ibintu bimeze nako umva aragiye aragiye ukari abanyakigali bahasanga ibintu yaramaze kubihindu ariko akana akaga acu ye akaga ni keza ariko buri I'm going to go to the house. Ana buranye pepe pepe kuba wagera I Kigali reka da ntakumbi pa ntakuma magara ntamura mu koko duhobera yambi mukobwa mwiza mwiza tese sherine cyameze neza kabisa wowe se meze utangaye I Kigali reka nayo nagize umuntu byawe ni by'abanya Kigali muryane namugahinduka rimwe nakubwiraga ntuzanyanga n'iki n'iki reka da ntago nakwangarika mane shimwe I'm going to go to the house. Okay, nta kibazo. Sawa. Ubuzima bumeze neza. Nanjye ko ndi kugenda nzibuhara. Ha. Nanjye uzanyumva. Nanjye maze kuba amasutuza yaraje, ubwanwa bwarakuze. Wowe komera ku ibanga gusa mukunzi wanje. Umaze kubyibuha. How's that? I'm going to go to the house.
Mene chaya has? Oya ya, amigo, se dole no, e na shiri we. Na shiri. Ya, fe. Ya, na shiri we. Bangu kango su ya. Sa. Kambe ne chaya kuru no murja mo muraya. Se. Hajeze ngo. No, listen, I just am. No, but I just am. I shall move it. Sherry, where are you? Yo, how are you? Where are you? Yes. Kazi kagenze neza? Kagenze neza na cyane. Ndatambuka icyere ngira ko kazi kagenze nyine. Meze neza se? Meze neza. Where are you? Kazi arama? Nta kibazo ndagomba ndabishimye. Kazi gashobora kuba kagenze neza ariko? Kagenze neza na kibazo. Sha, nanjye niriwe hano nyine, niriwe nkora nk'uko bisanzwe. Sarapora neza neza zanteshije umutwe zanjye kurangi yozwa mu gitondo ndimo ndakora kugeza amasaha ariko nakadura ubwoje twabonye umukozi se ubwoje ugiye kumfasha rwose nyine urajye ndebe naho nawe ndasaba abonye akazi agakora neza akazi bo nubwo nta byitayeho mya ntegeze mbyitaho cyane ariko nabanye namenye ntarebye yanakugabura neza nta kibazo Sirombera ngabura neza kurenza uko wangaburira kuko sinabigiza kana rero mbo yangaburiye ariko byari ibiraho byari bisanzwe urumva umuntu utamenyereye kugaburirwa n'umukozi nawe menyereye ko shira ngaburira urumva ntabwo byari neza cyane ariko byanishije nyine niba urabigura si byo se ko numva nshaka guhamagara murumuna wanjye akaza akaba ari hano akaza akaba ari hano araza kudusura se araza kugira ati araza kuba ari kwibera hano iminsi mike nta kibazo kuba ari kwibera hano kubera iki se ntabwo ari kumva mbishaka njye ndumva ntabishaka ariko mbese kuba iki kibazo se wowe murumuna wawe kuza kuba hano wowe n'umukozi murumuna wawe n'umwana ibyo byose aya ntabishaka ko hano turi i Kigali hano ni i Kigali ntabwo ari mu cyaro rwose ntabwo ntabwo mbishaka umuntu waza ahangaha impamvu nta yindi ni uko ntabishaka nyine gusa sheri niba wabyanze ndanarakaye nta n'akazi mufasha reka nibyemere sheri njyewe ntabwo mbyemera ntabwo mbyemera ibyo kubona umuntu waza hano rwose wapi yewe uzi kurirukana umukozi murumuna wawe akaba uzi kuba umukozi umubwira se ariko ntabwo mbishaka n'umukozi ntabwo yamwirukana kuko niwe wabwiye ngo umuzane ubwo rero ngenda ahubwo sawa nyiramwiza nyiramwiza karame bose vaya hano nkubwire kandi yihute nyine yihute rwose ihute ihute urimo urantenza vaya nkubwire karame bose none si nyiramwe babashaka bari hehe ari mu cyumba urimo urakora iki aricaye yarakaye none si nyiramwe nta kintu ugeza kose ntakigeza mbaza ntakigeza kose gusa rero ngaho genda umuhamagare mubwire asa n'umubwire si byo aho ugenda ari nzi ngo ati yakoje ariko ugenda umuhamagare mubwire asa n'umubwire nyine yego nagushakaga ni ukuvuga rero mbitekerejeho nsanga nta kibazo murumuna wawe ugiye kumuhamagara se nawe tubanye hano nta kibazo kubera ngo urakaze nuko nugukunda nuko nugukunda kugira ngo urakaze nta kibazo ugiye kumuhamagara se ubwo nyine nta si byo se urakoze cyane eee urishimye ureba rero ukunda iyo wishimye rwose ntabwo nagituma uhirwa urakaye nararwakaye ejo uzajye mu kazi urakaye aya nta kibazo murumuna wamubwira se nawe nyine arebe i Kigali ukuntu aba ameze si byo se urakoze ndamubwira ntarebe rero ngaho rero mugende wongere uriya mukozi urebe ujye gukoramo imirimo hanyuma ariko munagire vamoze
hano tuganire cyangwa se murazanye ibyo turye nyine tuganire sibyo se ariko ngaje ndahamagara muri umuntu wawe ubwo niba asa none niba ejo azaza ntabwo mbizi nta kibazo ndamuhamagara sawa rero sawa mesi yego alo bite seriya umeze witeweye ko ejo uzaza i Kigali se saba ntacyo ubwo bitunganye ejo uzaza kumaza kuvuganaho na shemuje uzaza ejo mu gitondo sawa turamwakira ariko si nubibwiye n'umukozi kugira ngo umukozi nawe nyine amenye yuko uyu munsi turabona undi musitsi musaza ndagukunda nanjye nyiramwiza nyiramwiza njya ku kazi naje mva rero ngiye ku kazi wibuke guteka ugaburire sheri kandi uyu munsi haraza n'umushyitsi n'umuntu wanjye araza hano i Kigali ubatekere neza wibuke no guteka bya bindi urabyibuka muteke rero maze umubwire ubwo nanjye ngiye ku kazi ndaza kuguhamagara ngo baze nimba yahageze ntibihabuja ugire akazi keza nyina mwiza kame ngwino umubwire yihute cyane ngwino mwiza mwaje se inyama zikagenda mu kazi umva umubwire rero si uguhamagaye hano ugiye kugira umusatsi murumuna wawe ejo wawe urumva kandi dore twibaniye neza ubwira byose icyo turadukora rero turabikora mu ibanga ryacu ikindi tugomba gushyiramo nyine kuba nta muntu ushobora kuzamenya ibyabaye nawe tugomba kubimuhisha uramenye taza nsenyerero siko bimeze njyewe turumva ntabwo nabikora umunsi ubu nagiye nabwo njyewe nifuza gusubira mu cyaro ntabwo nawe wifuza gusubira mu cyaro ugomba rero kuba hano nta kibazo tugomba kubana neza ubundi ahasigaye nanjye kumukeneye nyine nkajya nkubona si byose kumukeneye nkajya nkubona kugura gusohokana kugura utwere twiza telefone ibintu nk'ibyo tukazasubira mu cyaro nawe rwose babona ko wageze i Kigali siko bimeze se ariko yakira rero ntabwo babere nyine rega mu kanya rega dore araba ahageze ntabwo tuba tumeze nk'uko byakagombye siko bimeze se Yeah, it's a little bit. Yeah, it's a little bit.